Yesu ashimwe nshuti bavandimwe, ndabasuhuje kandi mbaye n'ikaze mu mwanya mwiza twigamo ibyigisho by'ishuri ry'isabato, aho tutangiye icyigisho cya kabiri hagati ya tariki 9 na tariki 10 Mata ukwezi kwa kane. Muri iki cyumweru nicyo tuziga, kiravuga ngo kumenya Imana. Kumenya Imana, icyo kwibuka kiravuga ngo ubu ni bwo bugingo buhoraho, ko bakumenya ko ari wowe Mana y'ukuri, ko ari wowe Mana yonyine, bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo. Yohana 17:3. Reka dusenge. Data mwiza, twishimiye ko uturinda umunsi ku wundi, atari uko tubikwiriye ahubwo kubw'ubuntu bwawe. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Mu rukundo rwawe rwinshi wongeye kudutegurira ibyigisho byiza, by'umwihariko icyigisho cy'iki cyumweru tugiye gutangira kivuga ngo kumenya Imana. Kukumenya nibwo bugingo buhoraho. Kumenya uwo watumye ari Yesu Kristo, tuba tubonye inzira itugeza mu ijuru, kuko Yesu Kristo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Bityo rero twiteguye kuziga muri iki cyumweru tugasobanukirwa ubwiru bwawe, kandi tukagira aho tuva n'aho tugera. Ntabwo twebwe twakwishoboza kumva, ariko turakuraritse ngo Umwuka wawe wera azatubashishe kumva no kumvira no guha umwanya iki cyigisho cyiza, kandi uzaduteza intambwe ijya mbere kirutaho, uduhe ubugingo buhoraho, kandi witeguye kubuduha, uduhe kwakira, uduhe kubwakira. Ubuntu bwawe bukomeze kubana natwe, byose bibe uko ushaka no muri uyu mwanya, mu izina rya Yesu, amen. Dutangiye ingingo yo ku isabato nimugoroba uyu munsi tariki 4 Mata. Icyigisho ni icya kabiri kivuga ngo kumenya Imana. Nk'uko nari mbikubwiye mu kanya, cyo kwibuka kiravuga ngo ubu ni bwo bugingo buhoraho, ko bakumenya ko ari we Mana yonyine, bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo. Yohana 17:3. Baratubwiye ngo gusobanukirwa neza imico y'Imana ni urufatiro rwo kugirana nayo umushyikirano. Ni ukuvuga, kugira ngo tujyane umushyikirano n'Imana, tukwiye kubanza gusobanukirwa Imana iyo ari yo tujyana nayo umushyikirano. Bitari ibyo dushobora kwisanga turi gusenga umuntu tutazi, cyangwa ikigirwamana tuzi ko ari Imana turi gusenga, kuko tutabanje gusobanukirwa n'Imana dusenga iyo ari yo. Niyo mpamvu kubanza gusobanukirwa neza imico y'Imana, tukamenya Imana iyo ari yo, nibyo bituma, ni urufatiro rwo gutuma tujyana umushyikirano neza n'Imana yacu. Niyo mpamvu muri iki cyumweru tugiye gusuzumana ubwitonzi icyo Bibiliya ivuga ku byerekeranye n'imico y'Imana, tuzirikana ko umwijima wo kutamenya Imana ari wo utwikiriye isi. Iki cyumweru tuzimbika cyane twitonze mu gusobanukirwa imico y'Imana nyakuri. Icyo dukwiye kuzirikana ni uko mu isi umwijima ari wo uyibundikiriye, ni wo ukwiriye mu isi. Muri make, kutamenya Imana, kudasobanukirwa imico y'Imana, nibyo byuzuye isi kurusha kumenya Imana n'imico yayo. Abantu ntibasobanukiwe imico yayo, bumvise imico y'Imana uko itari, kandi bayisobanura nabi. Muri iki gihe ubutumwa bwayo bugomba kwamamazwa, ari bwo butumwa bumurikira abantu kandi bufite imbaraga yo gukiza. Imico y'Imana igomba kumenyekanishwa. Umucyo w'icyubahiro cyayo, uw'ubwiza, imbabazi n'ukuri byayo, ugomba kurasira mu isi icuza umwijima. Ubutumwa bw'imbabazi buheruka bukwiriye kubwirwa ab'isi, n'iby'ubwo kubagaragariza imico y'Imana yuje urukundo. Aya ni amagambo yanditswe na Ellen White mu gitabo yise Imigani ya Kristo, paje 156. Batwereka neza ko isi ikwiriye kumenya ukuri, ikamenya imico y'Imana iyo ari yo, ikayisobanukirwa, kandi ikamenya ubwiza bw'Imana, icyubahiro, uwo mucyo w'ubwiza, w'icyubahiro, w'imbabazi z'Imana n'ukuri, ngo bikarasira muri iyi si icuza umwijima. Ngo ubutumwa bw'imbabazi buheruka bukwiriye kubwirwa ab'isi, n'ibyo kubagaragariza imico y'Imana yuje urukundo.
abatuye isi bakwiye kumenya imico y'Imana, bakamenya ubutumwa bwiza buheruka, ubutumwa bw'iteka ryose bwo kuramya Imana no kuyihimbaza no kuva mu byaha, bakakira imbabazi z'Imana, kuko igihe cyatujyanye, igihe kigiye kugera, Kristo agiye kugaruka, kandi abantu bakwiye kubanza kubwirwa ubutumwa bwiza bakagira amahitamo bakora. Niyo mpamvu iyo nkuru nziza ikwiye kubwirwa ab'isi bose, inkuru y'agakiza, kandi ni n'inkuru y'urubanza. Ntabwo abantu babwirwa ubutumwa bwiza gusa, ahubwo banabwirwa ingaruka zo kwanga ubwo butumwa bwiza. Ibyo byose bikubiye mu mugambi w'Imana w'urukundo wo kugira ngo abantu batajenjekera ubutumwa bwiza, ahubwo babwakirane umutima ukunze, kuko ari bo bufitiye akamaro. Ibi rero, iyi ni inkuru nziza igomba kubwirwa abatuye isi ahacuze umwijima hose, ngo bisa naho bidashoboka gusobanura neza uko Imana iteye. Bityo rero icyo tubasha gukora ni ukwerekana icyo Bibiliya ivuga ku birebana nayo. Amagambo ni ukuri. Nta muntu wakwihandagaza ngo asobanure imico y'Imana avuga uko Imana iteye. Oya, icyakora hari bike twerekewe mu byanditswe byera, kandi dukwiye kujya hirya y'ibyo. Ibyo ni byo dukwiye kuvuga, ibyo dukwiye kugenderaho, ibyo dukwiye kubwira abandi, kandi kuko Imana ibyo yahisemo ko tumenya biranahagije rwose ngo tubone n'ubugingo buhoraho. Turamutse ibyo ngibyo tubyumvise, byatuma tujyana umushyikirano n'Imana ukwiriye, kuko nabyo birahagije n'ibyo Imana yatugeneye. Niyo mpamvu umwanditsi yagize ati ngo bisa nkaho bidashoboka gusobanura neza uko Imana iteye, ngo niyo mpamvu rero icyo tubasha gukora ari ukwerekana icyo Bibiliya ivuga ku birebana nayo. Ngo nubwo tutazigera tumenya ibintu byose biranga imico ihebuje y'Imana, cyane cyane muri iki gihe, ngo nimutyo dusenge dusaba ko uko tuzagenda tumenya byinshi ku byerekeranye nayo, ari nako tuzagenda turushaho kuyisobanukirwa no kuyikunda, kugira ngo amaherezo tuzagende turushaho gukura tuyegera, bitume tugaragariza abandi urukundo rwayo n'imico yayo. Amen. Nubwo tutamenya byose ku mico y'Imana, ariko reka dusenge tugambire mu mitima yacu yuko ibyo tuzagenda tumenya tuzagira n'umwete wo kubigenderamo, tuzagira n'umwete wo kubibwira n'abandi, kugira ngo nabo basobanukirwe imico y'Imana, basobanukirwe ibyo twamenye natwe, kuko Imana n'ubundi ntabwo izatubaza ibyo tutazi, ahubwo izatubaza ibyo twamenye ntitubigenderemo, ntitubishyire mu bikorwa. Reka rero muri iki cyumweru buri wese agambiriye kuzafata umwanya we yiga iki cyigisho cyiza kivuga ngo kumenya Imana. Tubonye ko kumenya Imana ari umusingi w'ibanze, ndetse n'intambwe y'ibanze, ni urufatiro rw'ibanze rwo kugirana umushyikirano n'Imana. Niba dushaka kugirana umushyikirano n'Imana, wa mushyikirano wimbitse nka data wacu, data wa twese, ni byiza ko tubanza kumenya Imana tuyajyana nayo umushyikirano. Niyo mpamvu dukwiriye kuzafata umwanya tukiga icyigisho cyiza. Imana amahoro ikomeze kubana namwe, kandi wese agambire mu mutima we kuzafata uwo mwanya kugira ngo tubashe gusobanukirwa Imana twizera, Imana twiringiye iyo ari yo. Mwuka arakomeza kubana natwe, kandi ibyo Imana ishaka bibe ari byo bibaho, mu izina rya Yesu. Amen. Nanone Data mwiza, urakoze kubw'uwo mwanya mwiza. Tugambiriye ko tuzabana muri iki cyigisho cyiza. Buri wese agambiriye kuzafata umwanya ngo yige iki cyigisho, kuko turifuza kukumenya, turifuza kumenya imico yawe, kugira ngo tujyane umushyikirano nawe wimbitse. Uzaduhire, kandi kugambirira ni ukwacu, ariko gushyira mu bikorwa si ibyacu. Ubwo bushobozi ntabwo twe twabwishoboza. Turetse imbaraga y'Umwuka Wera ngo izabane natwe, maze itushoboze, maze tuzafata uwo mwanya, kandi twizeye ko tuzunguka, kuko ijambo ryawe ryose ari rizima, kandi intego yaryo nyamukuru ari uko tubona ubugingo buhoraho. Uzaduhire, uzabitubashishe mu izina rya Yesu. Amen.